Red Blue JD. Inkotanyi zaciye mu gace ka Nyagatare zakomeje zerekeza iya Mimuri na Ngarama, ariko zishobora guhagarikwa Ingarama n'ingabo zari ziyobowe na Colonel BM Saimana. Izo ngabo zarimo BN paracommando ya Commander CGSC Ntabakuze Escardo A ya BN Leche Yeryetona Sagahutu, 1BN CI Ibugesera ya Majoro BM Musonera n'izindi. Iyo mitwe y'ingabo yashoboye gusunika ingabo za FPR Inkotanyi zikuri Ngarama na Mimuri nyuma y'imirwano ikomeye cyane. Mu gace ka Gabiroho ibintu byari bitarasobanuka neza, kuko Colonel Rwanyagasore byamugoye gushobora guhuza ibikorwa by'uruvange rw'ingabo zavaga mu mitwe y'ingabo itandukanye, ndetse harimo n'ingabo za Zaire. Mu gace ka Ngarama ho ingabo za Colonel BM Sabimana witwaga Castar zakomeje kwegera imbere nyuma yo gufata Mimuri, Rukomo, Muvumba na Nyagatare. Iyo mitwe y'ingabo ifatanyije n'abasirikare ba CI Byumba bari bayobowe na komanda Leodomiri Mugaragu ku ya 20 Ukwakira 1999 batiye amahuriro y'imihanda yabega bashobora kuhafata, ndetse hagwa n'abasirikare benshi ba FPR Inkotanyi. Hanafatwa n'ibikoresho bya gisirikare byinshi 107mm Katyusha, SAT-7mm B2B n'izindi. Muri ako gace bivuga ko hariho haguye n'abasirikare ba Majoro Chris Bunyenyezi na Majoro Peter Bayingana. Kugira ngo ubone ukuntu uyu mugabo uyu mu General Saimana Deogracias alias Castar icyo gihe yanesheje bikomeye FPR mu ntangiriro z'urugamba rwo kubohora igihugu, n'ukuru naho FPR yasaga nk'aho yigaruriye Igabiro, naho byazigoye kongera kwasubirana, kuko izo ngabo za FPR Inkotanyi iki gitero cyayabega cyaciyemo kabiri ingabo za FPR bishya ingabo za FPR Inkotanyi zari zakomeje ya Gabiro zibura uko zibona ibikoresho no gusubira inyuma ikagitumba. Ingabo zari mu gace ka Gabiro zari ziyobowe na Major BMS Rwendeye zahise zibonera gufata Kabarore na Gabiro ku ya 24 Ukwakira, maze Inkotanyi zisigaye zinyanyagira mu ishyamba rya pariki y'Akagera. Major BMS Rwendeye na Zaburendeze bakomeje kwegera imbere bahurira n'ingabo zari ziyobowe na Colonel BM Saimana Iyabega na Ntoma, maze batera Nyabwishongwezi Rwihimasha na Matimba ahagana ku ya 30 Ukwakira. Bari basubiranye ka gitumba ko kanya. Aha ni ingabo za FPR Inkotanyi zaje gutekereza kabiri zindura urugamba n'amayiri cyangwa se tactique z'imirwanire, maze ngo zikajya zigaba ibitero shuma byo kunaniza abanzi ubwo ni abafahe, nyuma zigahungira ku butaka bwa Uganda kuva muri Muvumba kugeza mu Birunga. Bitekerezwa ko nyuma y'uko Saimana Deogracias aka Castar amaze kwigaragaza kuri ruriya rugamba, kubera iyo mpamvu muri Mata 1992 Saimana yagizwe umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Hanyuma nkivuga ku by'intangiriro y'urugamba hagati ya Rezefar na FPR Inkotanyi, wumvise izina wumvise mu matwi akenshi gashoboka, n'umusirikare wavuga ko yafashije ingabo za FAR gutsinda FPR mu ntangiriro, ariko nyine mu ntangiriro z'urugamba yitwa General Major Saimana Deogracias alias Castar. Uyu General Major Saimana yavutse kwa 23 Kanama 1945, yitaba Imana aguye mu ndege Habyarimana, yitaba Imana aguye mu ndege ya Perezida Habyarimana Juvenal tariki ya 4 Mata 1994, apfa ari hafi kugira imyaka 49. Tugarutse neza imbere y'uko uyu Saimana yitaba Imana, ngo uyu mu General Saimana muri Mutarama 1994 wari umugaba mukuru w'ingabo General Major BM Saimana Deogracias yasabye kubonana na Minisitiri w'Imari Bwana Marc Rugenera ngo amusabe kwagurwa ibikoresho, kuko ibyari bihari byari bike cyane. Ariko Minisitiri Rugenera wari muri PSD ngo yanze ko ibyo bikoresho bigurwa. Chef d'état major General Major BM Saimana Deogracias yitabye Imana mu ndege imwe na Perezida Juvenal Habyarimana, nkuko nabigarutseho yasimbuwe by'agateganyo na General Major BM Marcel Gatsinzi, nawe waje gusimburwa na General Major BM Auguste Bizimungu. Mu mategeko inzira bwo bazagenderagaho ahabaga imirwano hose imitwe ya gendarmerie yabaga ihari yahitaga ishyirwa mu maboko ya Etat Major y'ingabo, bigatekerezwa na bamwe wenda bo ku ruhande rw'inzirabwoba ko iyo General Major BM Saimana aza kuba ari ku rugamba, imigendekere y'urugamba rw'ukuntu inzirabwoba zarwanye atari kweri bugende, bityo kuba yarapfuye
bikabiri no mu mpamvu yo guhuzagurika kwa FAR zarwanaga na FPR inkotanyi. General Major Nsayimana Deogratias yaba yarahatiwe guherekeza Habyarimana yarusha ngo bicirwe hamwe. Ni ikibazo wakibaza. Retired Corporal Senyeri Saratier wamaze imyaka 15 ari umurinzi wihariye wa Perezida Habyarimana yagize ibyo atangaza kuri iyo ngingo. Ni umwe mu bari baturanyijwe kubera ubuhanga yari afite mu kurwana nta ntwaro, ukongeraho ubumenyi mu kurashisha imbunda ziremereye. Yari mu basirikare bihariye batandatu biriranwa na Juvenal Habyarimana i Dar es Salaam. Hanyuma uyu mugabo aganira n'igihe Pwicom bamubajije ikibazo bati kuki umugabo w'ingabo na muganga wa Habyarimana banze kwinjira mu ndege. Mu gusubiza yavuze ko Castar Nsayimana Deogratias na Dr. Akingeneye wavuraga Habyarimana babanje gusigara hasi, noneho Perezida ageze mu ndege avamo ababuze. Nibwo bwa mbere ngo yari agiye mu ndege akavamo Perezida Habyarimana. Ati nari ndaho mpagaze. Ati Akingeneye kusigaye ndavurwa nande? Ageze kuri Nsayimana aramusubiza ati nge nagira ngo nze n'iriya ndege isigaye nizanira agasima kuri make. Nibwo Perezida yavugaga ngo monte, bose bahita burira. Umunyamakuru kimara kumubaza niba bari babizi ko indege ishobora kuraswa, yasubije avuga ko byashoboka. Ati no mu busanzwe se, ariko ngo umugaba mukuru w'ingabo ntiyagombaga kujyana na Perezida. Yavuze ko Habyarimana yaje ku kibuga abonye General Nsayimana aratungurwa ati ugiye he? Undamwereka ordre domicilio. Wasinyaga ordre domicilio ni Ruhigira Enoque wakoraga mu biro bya Perezida Habyarimana, niwe wateguraga abantu bagomba kugenda. Gusa ngo n'ubwa mbere Perezida yari ajyanye n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Andi makuru avuga ko intumwa z'u Rwanda zari ziri mu ndege ya Perezida zari zigizwe n'intumwa zisanzwe zerekeza Perezida Habyarimana muri iyo nama. Usibye umukuru w'ingabo z'u Rwanda General Major Deogratias Nsayimana wahatiwe guherekeza bwa mbere Perezida ku munota wa nyuma, bikavuga ko ari n'umugambi wari wacuzwe n'abaheza nguni bayobowe na Bagosora wo kubicira rimwe ngo babone uko bakora Jenoside yakorewe Abatutsi ntawe ubitambitse. General Major Nsayimana Deogratias alias Castar yamenyeshejwe ko azagirana na Perezida Habyarimana umunsi umwe mbere y'uko Perezida ajya Arusha muri Tanzania, kandi amabwiriza y'urugendo rwe yateguye vuba hadakurikijwe inzira zikwiye. Bikavuga ko yamusanzwe nimugoroba bucya Perezida afata urugendo. Umugore we w'Imana Tanazi wumviswe ku ya 33 ukamena igihumagara 1994 i Buruseli mu rubanza rw'abasirikare b'Ababiligi yagize ati umugabo wanjye yabwiye ku wa gatanu mata igihumagara 1994 kagomba guherekeza Perezida i Dar es Salaam, ku ya gatandatu mata igihumagara 1994 hakiri kare ngo agende muri Tanzania. Umugabo wanjye ntabwo yari azi impamvu y'uru rugendo bwari bwo bwa mbere atumirwa kujya mu rugendo nk'uru. Nyuma yongeyeho ko ubwo yajyaga ku bushake bwe ku rugo rwa Perezida bukeye nyuma y'igitero, nyuma ya saa sita yumvise umugore wa Perezida Habyarimana avuga ko byagombaga kubaho, asubiza ikibazo yamubajije ku rugendo rutunguranye kandi rutateganyijwe rw'umugabo we. Captain Bwanakweli Isidore umunyamabanga wa Minisitiri w'Ingabo kuva muri Kamena 1993 kugeza muri Mata 1994 yatangaje ko yakiriye amakuru ya Lieutenant Colonel Stanislas Bangamwabo mukuru wa General Nsayimana, avuga ko amabwiriza yo kohereza umuvandimwe we mu nama ya Dar es Salaam yatunguranye nk'uko bikubiye muri raporo y'impuguke zigenga zari zibiwe na Dr. Jean Mutsinzi. Ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana, Captain Bwanakweli yabanje kuvuga ibyo yamenye kuri icyo gitero. Yagize ati ku mugoroba wo kuwa gatandatu mata 1994 nari Kanombe mu kajagari hafi ikibuga cy'indege, numvise urusaku rw'ibisasu bibiri byaturutse ku dusozi tubiri turi inyuma y'urugo rwa Perezida Habyarimana, noneho mbona ikibazo cy'umuriro gikwira mu kirere hejuru y'urugo. Ntabwo nahise menya ko ari igitero ku ndege ye. Hanyuma Kapiteni Bwanakweli yatangaje ibintu mukuru wa General Nsayimana Deogratias yamubwiye nk'ibanga ku mugoroba w'igitero. Nahise njya kwa Lieutenant Colonel Bangamwabo wari inshuti mubwira ibyo nari maze kubona no kumva. Hanyuma yasobanuriye ko murumuna we General Nsayimana yagiye i Dar es Salaam mu buryo butunguranye. Yamubwiye mu magambo akurikira: murumuna wanjye ntacyo yari azi. Mu gitondo cyo kwa gatanu mata 1994 yagiye mu Ruhengeri muri Kajugujugu kuriba nyina, maze ateganya guhita yerekeza ibyumba gusura ibitwe ya FAR biri mu bikorwa. Mbere y'uko arangiza uruzinduko rwe yahamagawe byihutirwa na Minisitiri w'Ingabo kugira ngo ajye Kigali. Agezeyo amenya ko yagombaga guherekeza umukuru w'igihugu muri Tanzania ubukeye. Ibyatangajwe n'umugore wa Nsayimana Deogratias ni byavuzwe na Lieutenant Colonel Bangamwabo byanemejwe na Runyinya
barabwiriza muri umujyanama politiki muri presidensi ya Repubulika akaba n'umuyobozi rusanzwe ashinzwe gutegura amabwiriza y'ingendo z'abayobozi bakuru ba guverinoma. Runyinya yeretse komite ko abanyarwanda bamwe barimo n'umugabo w'ingabo bagiye mu nama ya Dar es Salaam atabanje gutanga amabwiriza yabo y'urugendo, maze avuga ko atazi umwirondoro w'umuntu wategetse ko berekeza i Dar es Salaam. Ati gutegura amabwiriza y'ingendo z'abayobozi ba leta byari mu nshingano zanjye. Minisiteri y'ububanyi n'amahanga yampaye urutonde rw'abantu bateganyaga kugenda hanyuma ndegura ingendo zabo. Igihe navaga Kigali njya i Dar es Salaam ku ya gatanu Mata 1994 nari nasinye amabwiriza y'ingendo z'abagize intumwa zose, ariko General Nsabimana ntabwo ari muri bo. Ntabwo byari biteganyijwe ko azaba ari mu bagize intumwa. Minisitiri w'ingabo ni we wagombaga kugenda nk'igihe nari nateguye urugendo rwe, ariko ntabwo yari ahari. Nizera ko Nsabimana yari yashyizweho kumusimbura, yari yongerewe ku rutonde nyuma y'uko umvuye i Kigali byarashobokaga cyane kuba yasimbura Minisitiri w'ingabo. Ndetse na Koloneli Bagosora yemereye abakoraga iperereza muri komisiyo y'umucamanza Brugiere muri Arusha ko General Nsabimana atarazi ko agomba kujya i Dar es Salaam. Yagize ati ibyo ari byo byose gahunda igomba kuba yarakozwe vuba, kubera ko ku ya kane Mata 1994 nari kumwe na General Nsabimana utaruzi ko agomba kugenda. Abandi batanga bahamya ariko bagezeho bavuga ko kohereza Major General Nsabimana byari bihisha imigambi mibisha y'intagondwa z'abahutu ziyobowe na Koloneli Bagosora wari umuyobozi ushinzwe abakozi muri Minisiteri y'ingabo washakaga gukora jenoside mu rwego rwo guhirika ubutegetsi. Bagosora ngo yari umuntu ukomeye cyane, niwe wari umuyobozi nyawe w'ibibazo bya Minisiteri y'ingabo. Ngo birashoboka ko ari we watanze igitekerezo cyo kohereza Nsabimana Deogratias aka Castar mu nama. Umusirikare w'umuzahuza ari ingabo z'u Rwanda XFR Nsengiyumva Tarcisse wimukiye mu mutwe w'inzobere muri batayo irwanya ibitero by'indege RAA niwe ngo watangaje kohereza General Nsabimana i Dar es Salaam. Byemejwe na Bagosora afite intego yihariye cyane yo kubona ubwisanzure bwo gushyira mu bikorwa umugambi wa jenoside Nsabimana atigeze ashyigikira. Hari abagiye bavuga ko Habyarimana ari we wifuje kugirana na Nsabimana kubera kwikanga guhirikwa ku butegetsi yari kuyobora nk'umugabo w'ingabo. Uwimana Atanazi umufasha wa General Majoro Nsabimana Deogratias aka Castar yatangarije Artige Gaye umugenzacyaha i Bruxelles tariki ya 3 Kamena 1994 ko mbere yo guhamagarwa ngo aherekeze Perezida Habyarimana mu mishyikirano y'amahoro yagombaga gusinyirwa i Arusha, umugabo we yarahangayikishijwe n'ikintu gishobora guturika bigatuma intambara yongera kwegura. Uwimana umufasha wa Nsabimana avuga ko urebye ukuntu imitwe myinshi yakusanyaga intwaro n'ukuntu abanyapolitiki batumvikanaga n'ukuntu umugabo we yategujwe igitaraganya kwa gatanu Mata 1994 ko agomba guherekeza Perezida Dar es Salaam. Tariki ya gatandatu Mata 1994 byamuteye impungenge bitewe no kutumva impamvu y'urwo rugendo. Yavuze ko yari yarabwiye n'umufasha we ko hari abantu bazatsembwa nubwo ngo atambwiye urutonde. Yahoraga amusaba kwitegura igihe cyose, akavuga ko ukwicwa kwa Gatabazi kwari kugiye kuba nk'imbarutso y'ubwicanyi bwari bwarateguwe, ariko General Major Nsabimana arabihagarika. Niba yifuza guhaha ibikoresho bya elektronike byiza kandi byizewe ugahabwa grant ihagije ukanagabanyirizwa 29% gana Smart Click mu mujyi aho bakorera, cyangwa se uhahire kuri website yabo ubigezweho ku buntu aho waba uri hose. Jya kuri www.smartclicklimited.store uhahireho ibyo ushaka byose. Ushobora guhaha mudasobwa, kamera z'umutekano, accessories zose za mudasobwa ndetse n'ibindi byose wifuza bya elektronike ukagabanyirizwa 29%. Si ibyo gusa kandi, kuko n'igikoresho cyawe cyose cyagize ikibazo barakigukorera kigasubirana ubushya. Computers zose barazikora kandi ku giciro gito, ndetse wanatumirizwa ibyo wifuza hanze bikakugeraho mu kanya gato nk'ako guhumbya. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0783 58 56 55, maze ukihahira ibikoresho byiza kandi byizewe ku giciro cyiza kikunogeye. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya.
bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.